Wa mwana we, wabonye imihanda y'i Kigali ukuntu iryoshye? Ni umukara. Ubu siko barayiryamaho? Oya, ntabwo ari nka indi yo mu giturage, yandi y'itaka ry'inombe, ugendamo ibirenge bigahita bihinduka. Bikata, ariko dore badacyasa neza. Usa neza. Ndacyasa neza, si? Ugomba kwitonda ntihagire umutwe kugonga. Wayibonye? Ni nka yandi wa mucuruzi wo ku isatire. Twigendere, twiyambuke. Baratugonga. Aha ntabwo batugonga, nareba. Hano wikubisemo, ibi ngibi ni ibimanura amazi avuye iriya ku misozi. Uramutse wikubisemo, birakumanukana iyo ngiyo, bikajya muri ya Nyabarongo y'iwacu iyo ngiyo mu Nduga. Amazi niho yisuka. Tureba none. Tugende. Ukuntu ari Tugende heza. gushaka akazi Kigali. Mwiriwe mwagabo. Mwiriwe, mwiriwe. Meze bite akana? Meze neza. Meze neza ikibondo. Ayi wowe. Bite bite se? Akana karashimishije, nta kapucyuri. Ariko ntabwo muri abindi. Twebwe tuba iyo mu giturage, iyo Nyaruguru, Nyaruguru. Cyane tuve mu cyaro tujya hano. Gushaka akazi. Ubu barakabonye. Mugu yajaje. Barakabonye. Noneho natwe Barakabona. twashakaga abantu bashaka akazi. Ah, shama, murakoze. Kumbi nawe yababa we. Ewa, murakabona. Meze neza ariko. Tumeze neza. Hanyuma Murakabona akazi. hano haruguru hari umumabuja ushaka abakozi. Ni babiri. Babiri. Cyangwa aragenda. Ni babiri. Umva, uduha akazi agomba kuduha akababiri, kuko ndi kumwe n'aka kana, sibyo? Urabona nakiyongeho mu rugo, ariko nako kari gakeneye akazi, biba ngombwa ko nako tuzana i Kigali. Ubwo urumva rero ntimwampa akazi njyenyine. Abu! Ahubwo se ni abandi mwasize inyuma? Oya, ni twebwe tubabaye, abo ntabwo tubizi, nabo bazizanye nk'uko twizanye i Kigali. Okay, ubundi n'ak'abantu batanu. Niyo mwaba muri batanu. Nako turagafite. Hanyuma ambo. Ni hano. Twagiye mujya imbere. Tujye imbere. Mugende rwose, mugende. Ah, ariko mujye muretse baga bagira ngo ntabwo twe tubazanye. Niko bimeze. Muretse zibatwaze. Mukuremo pe. Se muri n'abana beza kabisa. Muri n'abana. Muri n'abana beza kabisa. Mwe mwana ruke, reka tuvuge turi abaruhu. Mujye imbere tugende. Ni n'abantu beza, siko badutwaje igikapu n'ubundi twari tubiye. Shado. Erega turi abana beza. Cyane Turabizi. cyane n'igisebe hano, reba sha, cyandiye cyane. Oh, mukomere rwose, mukomere. Mukomere pe. Mukomere, mukomere muri Karushye abana. karakana. Reka muri abana. Yego. Disi mugende. Se muri abana beza byahatari kabisa. Turayabonye. Reka muri abana. Turayabonye. Hanyuma mukomeze aho ngaho, turimo tugende cyane. Turimo turaza. Inshuti y'Imana. Turimo turaza. Huye n'amagage yo mu Reba bari. Mana we, bya bikapu byacu barabijyanye. Wamenye se baciye hehe? Muze turabigenza dute? Mbese urabafata? Oya, ntabwo tubabona, banyuze hehe? Ah, umva, umva, umva mwana. Oya, hano ni mu muhanda w'umukara, aho kugira ngo twese twice, reka tujye gushaka akazi, tuzagura ibindi. Reka n'ubundi se. Ariko ndamutse mbafashe we. Kayeye, urumva ukuntu kinyita nta kinyabupfura, nta discipline, ngwino urebe. Abasa ni bande wazanye ahangaha? Aba ngaba ni aba uri kumbaza? Aba ni bande wazanye ahangaha utabanje kumenyesha? Twebwe ntabwo turi abasaza, turi nta nubwo turi n'abakecuru. Icyo dushaka ni akazi. Murakaduha cyangwa ntabwo mukaduha? Ubwo reka mbabwire, ureka duha akazi cyangwa ntabwo utanga akazi, tugenda ahandi, tugenda ahandi. Mufate umwanzuro nimba tuguma aha, nimba tugenda tukagenda ahandi. Rero mufate umwanzuro. Niba kuko gucika. Twebwe. Niba gucika ari amakariso, uzajya uyimesera. Muzehe, akira. Kandi- Uvugisha ukuri nk'umuntu w'umupapa. Cyakora hano do ndakwemeye. Kandi niba gucika. Washatse. Niba gucika. Washatse. Uhite utuma kujya kunzanira bogisi yanjye mu cyaro iwanyu nagukuye, ngukuye ku isuku, urariye, umeze neza, ibikoma byanjye urahiye, utangiye no kuntegeka sha. Apu n'ubundi akumira n'abafana ba Kiyovu. Narenzaho iki se? Ubundi se warenza iki? Umva, bagiye kuzajya bakora imirimo yose, nibiba ngombwa wumva wandambiwe ndajya mugusigira mu cyumba. Muzehe, kuvuze neza wabera koko. Ukamukada aka kanya tutangire. Uranyuzanye ya magambo yaje kunsuzuguza bano bana ahangaha. Uje kubansuzuguza ntabwo utarunyoroheye. Ubundi reka mbabwire, muratanga akazi cyane ko mubutanga, eh? Wowe ubundi niwe ndi kubaza, ni hamwe nawe. Ubundi ndebera ahantu wanzanye, ni wowe wamvanye mu cyaro unzana ni Kigali. Wagenze buke wa I mwana. Kigali. Wajya mu kazi Reba uno mukobwa ukuntu ari kwigira, nimba ari n'umudamu. Hasha, njyewe ntabwo ndi muri iyo mitwe yawe. Umva, muraduha akazi cyangwa ntabwo mukaduha? Ubwo utangiye kuneza hano abantu bareshya gutya, none by'akarusho ukaneza uno mugabo ngo tuzajya dusigarana mu cyumba. Niba kubaka urugo bikunaniye, iyakuzanye urayizi, n'ibyo uko bingana byose urabizi. Ariko muzehe, ngenda kwemera isoko ni hamwe. Niba akazi karakunaniye nk'uko umugore wawe abivuze, sha, ndamwataka. Sha, tuba dukora akazi vuba vuba. Sha, nkore n'akandi. Muzehe, uzaza umpemba imishahara ibiri, eh? Ka kandi ko mu nzu ntako kumesa amanuza, koza ibyombo, gukupakupa ibyatsi, nako umunyezamu ni iki ko nzagusigara ku rugo. Sha muzehe, n'ubundi urashaje. Sha, nzakwataka wa mugore we. Gasigarane n'abazimu. Ntabwo uretse urikarakasa, urumva wowe urumva wasigarana na madamu wanjye mu buriri? Mbese witeye ijeke ngo wavutse uri umusazi wowe, ugira dayimoni mu mutima, mu mutwe, mu bihaha, mu bwonko, urumva, mu maguru, mu bwanwa, kuki rero? Aka si ibyo ngibyo mwabivuyeho basi. Reta umva mukobwa mwiza, nawe namwe rega turabubaha, sibyo? Uyu nguyu uri kuzana n'ibi bintu byo gusirizana undi yaduhaye akazi cyangwa tukajya ahandi. Yego rata, umwana akazi ko mugomba kugahabwa, ariko uno musaza agabanya amagambo n'amatiku. Akazi ko muragahabwa kandi murakabona. Numva se madamu, sha umudamu ubaye umwana mwiza, akazi muragahawe rata. Ayo ni abantu benshi bakomamara. Tayari, ahubwo we guruka, guruka, genda, genda. Ese ko mu kazi ni ukunywa iki kisi igisebo kubiseho? Ariko korana umwete. Akazi ndakabonye, akazi ndakabonye. Ihute, ihute. Hasigaye akabwenge. Genda, ihute se, guruka. Hakurya. Sibyo ko mutambwira? Aho kugira ngo nzamese amakariso y'abagore, nzakora k'umusekirite ku rugi. Si abo bantu barimo gukomanga ni bande? Mwinjire. Ese muragenzwa n'iki? Eh? Kibagenza aya ntimurenze hano, ngewe umunyezamu. Muragenzwa n'iki? Okay. Njyewe nkaba ndi mudugudu wino. Mushinzwe iki? Twe turi ba mudugudu baha. Twari tuje kubarura abantu bari muri kino gipangu. Harya mwebwe nta hantu naba mbazi? Reka, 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 twebwe turarenga do, tuvuye mu Bushinwa ejo bundi. Mu Bushinwa? Niho twaragiye. Mutarajyayo se? Tutarajya, twe turi ba mudugudu, ahubwo se uri Turi ba kabisa. mudugudu. Njyewe se? Eh, uri kane ko mbona. Ubundi njyewe ushinzwe abinjira hano n'abasohoka, ni ukuvuga ko njyewe ndi nk'umunyezamu cyangwa mu byo bita umusekirite hano. Okay, bishatse kuvuga ngo dushinzwe kuba twinjiye hano. Nawe mbishatse ntimwakwinjira n'aha ngaha. Ko tutari tukuzi. Ndamutse mbaje bose akabinyemera niho. Ushobora kuba utabaruye kandi nawe. Aha. Hanyuma dukomeze tugende. Nta mugende. Dukomeze Ubwo tugende. ngubwo nyine abagabo saba imitwe da. Abakuru b'imidugudu bambara inkweto zimeze kuriya se? Buriya wasanga ari abatekamutwe, nyamara nkaba nikoze ko ndabakurikirana. Mwiriwe abaho. Ah, mwiriwe. Mwiriwe neza. Ah, ya. Imyaka myinshi. Nyinshi cyane. Ehehe. Hanyuma ngize gutya mura n'ikigerageza ku gipangu cyanyu. Akarago kawe. Kugira ngo ni abakozi banjye nyine. Okay, kajye kagiye kubaha Bubaha. Nta nubwo kabaruye wasanga. Urabaruye sha? Yonyine nsanzwe ndi umunyezamu, ndi n'umusekirite. Hanyuma ay'umutekano barayaguhaye wowe? Ntayo bampaye aba bantu, nuko ndarengana. Kuki utayatse? Naraje mpura n'aka kagabo nyine kansubizayo. Gafunga umutwe, gafunga umutwe uzakamwe. Mwahuye ryari? Naje gukomanga hano ngaha. Kuwa kangahe? Ejo bundi kuwa kabiri nimugoroba. Wabasanze hano? Mushaka amafaranga y'umutekano, murayakeneye? Reka nze nyabazanire, siyo mushaka? Turayakeneye pe. Bahari bazi. Njye hano tubazi. Ntabwo njyewe muranzi. Mwebwe nyine, mwebwe ntabwo tubazi. Hanyuma ambo. Amafaranga. Yego. Kaze nyakure mu mufuka, urumva? Nta hantu mbazi mwa bagabo. Noneho ukuntu ibintu bimeze. Yego. Nuko rero amafaranga ndayazanye, ariko menshi. Nunozamu nawe jya kureba uwo muntu ukomanze, ugumeyo umutomereza. Ariko buriya bose umbwiye ngo ngumeyo, ngo umutomerezeyo, buriya we nta kibazo afitanye na bariya bagabo. Reka ngende, reka ngende. Buriya bose wasanga ambwiye ibintu by'ukuri. Ubu kabonye no mu maso yacu kuko kambangamira kariya kantu. Noneho rero mwa bagabo, Ah. simushaka amafaranga yanyu? Muribuka tariki ya 18 z'ukwa 8 hano ipasi yanyu? Muribuka tariki 22 z'ukwa 9 mwantwaye amasafuriya yanyu? Muribuka tariki ejobundi kuri tariki muretse, reka nanjye niyo mpamvu ngiye kubaha amafaranga yabo uno. Reka nze mbaha amafaranga yabo. Bikubite sha, bikubite, bikubite. Hanyuma se njyewe namwereka, ndavuga, ndavuga. Igikapu cyacu batwaye. Ndababwira. Bamukinga. Hanyuze akagana. Wowe twibye igikapu urirukana. Njyewe? Wowe nyine, wowe. Bakamwereka. Wowe wihorera. Mbabarira. Sha. Abarira. Nawe usubize nawe. Asa ni njyewe. Badutwaye igikapu sha. Urwumvira urwagashya. Hamwe n'uyu nguyu sinamwibagirwe. Ukuri rwose turarengana. Cyangwa bivuze. Urangwa n'ibiki sha? Turarengana pe. Urampereza igikapu cyanjye. Wowe uramereza igikapu cyanjye. Hajya kwa Jado baracyagira imbwa. Mva muze, wigira ikibazo, n'undi nahanyuze zirimo kumoka ngo mwe neza. Reka mbahamagare. Ibahamagare. Aro Jado, komera komera. Harya za mbwa zawe ziheruka kurya ryari? Kuri Noheli? Reka nze nkwereke abantu nzizanira. Imbwa turapfuye ntituraye. Ugiye ku ngo ku aba ngaba kubarisha imbwa.